Tanga erite kunomu na tanga tanu mochino. Waru kumja ribitense. Chabere waru iduye. Arawa karikaru. Tanga erikate mupira. Urasoka. Oh la la. Gaya mahirwe yambere. Ikipe ya Rayon Sport. Yaribonye muno yaraherejwe mupira neza n'umusore. Chabere. Aramureba neza n'umutwe rwose. Ibyakunda. Ubunundi nibundi buryo nubundi buryo ikipe ya Rayon Sport yababirangiye dorukundo bazamutse barizamukira ayayayayaya uriya ni Gabriel wanyereye kubwa mahirwe uyu numero 14 umupira arahinduye uwitwa Mateo Nairobi abayikubita ibitego bibiri kuri kimwe Nyandwi Saddam, Saddam amatsa marashakisha Bonvis Karebe Menyimana, Karebe yakugijeyo, imbere za murya yagara gushota Karebe. Goal! Menyimana Bonvis Karebe! Oh la la! Giche gitego cya mbere abakuzi ba Rayon Sport. Bari bategereje ngiki gitego abanyarwanda muri rusange bari bategereje ariko kubwo umwe ariko bakunzi ba Rayon Sport nguyo Karebe nguyo nimero 7 ala la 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 igitego cyiza Theo atsinze muri angle navuga yari komeye cyane igitego cy'ubuhanga uriya munyeza mu kipe ya Yanga yategereje uko ashobora kuba agiye gutanga centre cyangwa passe ni afunga poto ariho mbere y'umusore agize icyo bita ubwenge aravuze ati ngiye kubanza mushuke agira ngo ngiye gutanga centre hanyuma umunyezamu ni nkaho yatandaraje reka dukoreshe iryo jambo ntago yafunze poto ubundi ufunga poto yatera hirya ukaryama ariko kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport pira wari warenze nibyo pira wari warenze Theo uno munsi Rayon Sport kave Roni ndi no pira ngaha sakishakisha rutanga yereka ragushota corner kick ruta bwari uburyo bwiza butoye urumarije ute abakinnyi benshi batangira nyiri ikipe Rayon Sport muri uru rugamba abakinnyi bakora ariko mutsinzi Angel ahagaze n'abagenzi bandi imbere za mubira cyakomeye isho tarika buba basho yatsinze igitego n'ubu ngoro nakirimo gusatira ariko imyuma igomba ko re buryo bwose igomeza kuhugarira kazibira reka turi shot hano ariko ni hejoro ishoti ni hejoro amusagize mu mateka Berezamo ariko Gabriel Mugabo yamaze guterwa turebe na turebe chap hejuru opira hagati kosero kipe ya Rayon Sport ariko umusifuza ati imiri filimbi ye mukanwa kikaba gitangiye abakinnyi ba Yanga mpira muremure ku ruhande imwe Jabel ari gucenga hano Jabel ashyira umuntu umwe ku ruhande uwa kabiri utanga pass imbere za arawufata neza cyane umunyezamu wa Yanga Afrika ikina ikitwa CAF inshuro ebyiri initabire byitwa CAF Winners Cup inshuro na Gaturebe bahinduye Abuba bashongo mo Jabel ona ona tiki Karebe afashe Karebe aragucenga Karebe acenze umwe Karebe acenga kabiri Karebe arinjira aragucenga yo kalasa ibintu biranga yari byarangiye yes gatura mu kipe ya Rayon Sport imbere zambo atar kale mutego byiza iyo ashaka no guhindukira iyo ashaka ari guhindukira cyangwa agapasa ku ruhande mugenzi we byashobokaga byombi iyo ashaka ari gutafata uyu mupira akawuhereza rutangano reka turebe no kufura ikipe ya Young Africans hano iyi kufura ku minota 48 y'umukino yayikebye imbere za bari kwaraguruka bubu mu mupira ushyira hanze
Rayon Sport! Rayon Sport! Rayon Sport! Rayon Sport va être qualifié! Rayon Sport va être titulaire à Kané! Rayon Sport y est! Il cause un imateka! Nous voyons qu'on est titulaire de Matinda! Non, non, Rayon Sport! Il est en Matinda, non, non! Il va être titulaire à Kané! Ayana Mateka! Namanye teka banyarwanda batazibagirwa bira byose ndabanza gushimira imana ko imana nitanga nige na byose imana yaduhaye umugisha uno munsi turambura ikiganza cyayo ubu ngo twinjemo muri kimwe cy'akanahanga na mateka muri East Africa niko nabivuga ko dufite umutoza wacu dufite aduhuriza hamwe ntabwo yitaye kubagiye ntabwo yitaye kuri runaka udahari ahubwo yitaye ku bantu bafite abantu bafite ako kanya niyo mpamvu aduhuriza hamwe twese akadushyiramo esprit yo gutsinda tukumva ko natwe tubishoboye tukumva ko turi abakinnyi bashoboye cyane tukaba tubonye insinzi imeze gutya mugiye gukora ikiraro nyuma gukora ya